Hello, yo! Welcome back to the channel. Hi guys. Yes, twagarutse. Tujye kuvuga ibindi bintu bitandukanye ko mubimenyereye. Turashaka kuvuga ku nshuti, ku buzima busanzwe, ibintu bikomeye, wenda nko guca mu bintu bikomeye, turi makuru. Yego. Tugira igihe byo kwishima n'ibihe byo kubabara. Ariko kenshi kuri social media nyine ntabwo tubyerekana. Turashikana ko twishimye. I know, wenda n'ibindi bintu biba bitugora dushaka gusharinga n'abantu bose. Ariko mbere na mbere turihanganisha abantu bavuze ababo bose. N'abanyarwanda bose muri rusange. Yeah, abantu bavuze ababo ariko by'umwihariko society nyarwanda. Yego. Nukuri nta kintu gihari cyo kuvuga ibintu byabaye uyu munsi bitego. Kubona inkuru mu gitondo BURAVAN sangapi saa sita yanga. Umuntu udakunda umuziki akunda film. Ya birabaje. Igihombo kuri sinema nyarwanda, n'igihombo kuri music nyarwanda. No BURAVAN we ngiye sinzi nimba ariko biri personal kuri BURAVAN kubera ko he was a guy ufite ibintu byinshi. Ntabwo yari musician gusa, afite ibindi bintu byinshi, urukundo, kuba ari kind, kuba afite ukuntu yari ari mu buzima buri modern ariko nanone ari umuntu ufite umuco uvuga ibintu by'umuco. Afite ibintu byinshi nyine twamureberaho. Birabaje cyane. Ari muto, ari urebye TikTok ye ubona ukuntu iri ntagari mu star. Ni mu nzu hasanzwe, ni mu rugo mu gikari abyina n'ama videos abantu bose bapostinze ubona ko yeri umuntu w'abantu mwese afite video ye siko ni umustar utabuzi abantu bose afite ama videos ari mutarumuzi ariko nanjye namukundaga mama. Birababaje. Noneho isi hari ukuntu umuntu yitaba Imana ari nk'umuntu mukuru, hari ukuntu mwagize expectation yo kuba umuntu ashobora kubavamo. Ariko ndiye nabuze brother wanjye ntabwo ari muto nka BURAVAN ko afite imyaka 32 nkuko nawe muto. Yari muto. I can niwe muntu gukira ko adahari byagoranye. Noneho hari plans nyinshi twari dufite, hari ibintu byinshi twateza ko tuzageraho iyo byose mbitekereje numva nyine hashize imyaka 5 ariko birakomeye. Rero I can imagine kuri famille ya BURAVAN ukuntu bimeze. Turabakomeje cyane, bihangane nta birababaje cyane. Noneho bazize cancer ari na yanga ko yanga yagize aravuga tuga ko yakize ariko cancer urabizi nta umenye byayo shobora kandi je kagaruka mu wundi. Ego asize famille bana ntago byoroshye pe. Hari abantu benshi bakuze bamubona, abantu yakundishije filme, hari abo batwaye gitagata basanze mu gasobanuye. Birababaje. Gusa ikintu cyiza cy'abahanzi nuko nubwo agenda ariko hari ikintu tuzahora kumva indirimbo za BURAVAN, tuzahora tureba filme za Yanga, hari ikintu kinini badusigira muri twe kubyo tumva tudasigaye twenyine. Cyane abantu nkatwe bari distant batamuzi, ariko ku muntu umuzi personnellement nta kintu na kimwe gishobora kugerageza no kwegera kuba adahari birumvikana. Tukiri kuri ibyo n'ubundi topic y'uyu munsi twashaka kuvuga ko ibihe bikomeye, hari ibihe bikomeye bitandukanye, hari kuba wabuze uwawe n'abandi bantu bose babuze ababo uretse kuba kuri uyu munsi cyangwa muri no minsi. Hari kuba warwaye, hari kuba utameze neza, wabuze amugana amafaranga yo kwishyura facture runaka, hari kuba wabuze ibyo urya. Iyo ugize ibintu uretse no kuvuga ngo wabuze ikintu, hari kuba ngiye n'inshuti yawe biri nka kuvuga bikakubaza, cyangwa noneho iyo inshuti yawe kuvuze ivuga ibintu byanyabyo. Ubundi umuntu kuvuze ikintu kitari cyo nta n'ikintu biba bikubwiye, ariko umuntu ukubwira ibintu byanyabyo cyangwa bijya guhura abakoze kuri n'ibintu babara kandi nuko akaba ari umuntu utatekerezaga akabikora.
cyangwa donc iyo ugeze mu kintu kikagushoka nyine handi umutima uremera ubigenza ute? Twe turavuga experience zacu zisanzwe nkatwe urese afite ukuntu abyumva n'ukuntu iyo yabigenza ariko twe turavuga nkatwe ngiye disappointment z'abashuti ndazimenyereye period inshuti za Beli hari some point nanjye ntago nanjye numvuga ko abashuti banjye bose disappoint zinyaje nakoze ariko kugira umuntu umwe akagusappoint ngiryo no kumva nta kintu bikikubwiye ku buryo na ufite nabo ufite udashobora kuba treatinga neza. Inshuti ni umuntu uza mu buzima bwawe ukamusharinga moments nyinshi mukavugana ibintu byinshi biraryoha no kuri kuba ufite wa muntu ubwira ngo ko numva byayenze gutya ko mfite cya kintu ndashobora kubwira undi muntu. Hari umuntu bibwira no kumva ko uwo muntu ari we washyize ibintu bya hanze cyangwa ari we mwafuye nk'ikintu runaka utangira bundi bushya kubera ko abantu bose bakubaza ibintu byagenze gutya ugatangira kwisobanura ubu ugomba kwisobanura byanga byakunda. None inshuti yawe yikubabaje ikora ahantu nyine hakomeye sinzi impamvu kandi umva sinzi ngiye ukuntu bigenze mumbwiye nimba atari abakobwa benshi ubushuti bwacu buba bufite nka igihe buzabe expired really cyane noneho umuntu mwabaye close cyane ibintu ubundi byo gukururana none bifira ngiye rero sinzi gukora limit ni gute ubishuti n'umuntu ugashyiraho limit ngira inshuti nke ariko niba if you are friends we are friends wait nagushaka ngewe ukuntu mbigenza wende inshuti zanjye ukuntu mbiteke ahubwo turi contraire ntabwo mfite inshuti nyinshi zo muri zampemukiye nanjye nigize victime ntabwo wigize victime ariko ashobora kuba hari umwe cyangwa babiri akaba ari cyo gituma niba barenze na babiri ngo barenze babiri ariko ngewe iyo umuntu ari inshuti yanjye akenshi abazi n'ahantu kenshi mvuga no namvuga yes ntabwo nshobora kuvuga ngo nkwaye limite uzagarukira ako babazi ko hari ahantu batagarukira hari ukuntu communica boundaries nyine imirongo abantu tarenga ukabivuga hari ukubivuga hari no kuba wabyerekana mu buryo ubaho abantu bakabimenya. Sinzi ukuntu ubwo buzima nyine setting a boundaries kandi abantu ntibakwange ego sinzi ukuntu mubigenza urumva ubuse maybe nge mfata ubuzima ntabwo njye mfata ubuzima bwanjye nk'ibintu byatari ku buryo mvuga ngo hari ibintu nashobora gutuma umuntu amenya hari ibintu nashobora kugira gute nyine mba numva if you are friends ngukunda nkwishimiye anything man cyari cyo cyose nyine like yes cyane ko mafite uwo muntu umwe naga ndimo wa muntu ugira inshuti nyine nyinshi bafite nk'uwo muntu umwe like wo kuvuga ati man uyu nguyu inshuti yanjye bikarangiye muri ikintu kibabaje nuko umuntu akenshi abashutanye benshi twacanye mu bintu bikomeye ugasanga dushwaniye ku kantu kamafuti ntago ndibuze kuvuga ngo niwe wabikorera buri gihe nanjye hari nk'ibyo banyaccuse ngo ko mbakorera ariko nkabona simfite uburyo bwo ku-explica cyangwa bwo gusavinga friendship nkavuga okay nta kundi ukamutakaza kandi gutakaza umuntu ushaka birababaza ibaze kuba wari inshuti n'umuntu bikajya kuri point muzamura mu muhanda no gusuzanya bikaba ari bya bindi kuvuga umva ko none ngiye kubyura n'umuntu umutima ugasimbuka cyangwa se ukumva nyine ufite feeling tari nziza wakibuka ni mwese mwacanye ukavuga se ukumva njye nahize kuri point uvuga ngo ntago nshaka kuba nanjye close ku muntu cyane ariko se ndabikora gute ntago byoroshye ndabikora gute sinzi to ngewe iyo ndi inshuti n'umuntu wenda abantu banjye nyine umuntu nakwita ko ari inshuti nyawe of course hari circle nini y'abantu bose tuziranye ariko hari abandi bantu umuntu uzi wawe mu cyumba uzi nyine ubuzima bwawe uwo muntu akenshi abazi mu biganiro dukorana indirectement
nisanga njye navuze ikintu cya kintu ari no kandi ndabivuga like ntago nkunda gutya pe ndabivuga n'abantu tuvugana barabizi ko hari ikintu nakunda ku buryo abizi ko abikoze nshobora kumurakarira mfite right zo kumugamba warenza kandi urabizi like police exactly gutyo ko yashamumva shamba nkubwiye gutyo kandi leta mbindura niyo mpamvu urenze iki kintu kandi urabizi ko ntabikora ngewe rero urumva iyo umuntu abaye inshuti mba numva nyine feelings mufite kuri nge mufite arizo mfite ku buryo handi umuntu ambwira ngo se niki kintu kireze ima nk'ikintu cyangwa kuko nyine numva arabinsabye inshuti yanjye bura nyine arabikeneye nkatamuhereza tu ngewe rero nshobora kuba ngaguhereza ikintu kimbabaje urumva nimba ari yes nkakiguha man nkakigaho ati iki kintu kirambabaje ariko nkasigaye nanitoma abo rero no dutandukanye ngiye shaka kuvuga umva mukishana I don't say no to my friends barabizi sinshaka nk'icyo kintu sinshaka kukiba cyangwa ikindi kintu nko kuba umuntu afite business because kambya mbere kucuruza no myenda cyangwa iki wambaye ukama nk'ikanzu zambara Saturday mfite nk'ubukwe ubizi uri kuzibona ko nzifite nta kintu mfite cyo kubeshya I can say no ngewe biroroshye kuba nakubwiye umutima wanjye uri kumbwira kuvuga no kuko hari impamvu ushaka kubivuga ntabwo ari uko wanga kukimuhereza wenda nuko utekereza ko ukeneye amafaranga kandi mu kanya hashobora kuza umuntu ushobora guhita yakwishyura aho ngaho ni ukubwira sharika nkubwize ukuri nkeneye amafaranga kandi mbikubwiza ukuri nyine gutyo by the time inshuti yanjye ntabwo mfite isoni zo kuba nakubwira ko nkeneye amafaranga nkeneye amafaranga kandi uzayama wowe mu cyumweru gitaha kandi ushobora kuyivana hano akayigura ashobora no kutaza sho ariko natanaza umenye ko iri mu iduka itegereje kugurwa ego n'amafaranga no kuba yantera nshobora kubwira ati ntabwo nyafite ubibona ko nyafite ariko mva ntabwo ndi tayari kuyatanga kubera ko ngomba kwishyura ibi n'ibi n'ibi icyiza cyane nuko iyo umuntu ari inshuti yanjye ntabwo natinya kumubwira impamvu because wafata neza cyangwa nawe nibwo nkibitekereza yuko ari gutyo meze nanjye gutya meze which saved our friendship kugiye kirekire kubera yuko hari nkomeza numva ko pisine ari boundaries afite ku buryo n'ibintu ashobora kumubwira noneho yambitse mu bwoba guys ariko ni byiza kuko ntago ngutreating nko abashitonyi ba treating kandi ni bibi ni bibi mu bundi buryo ni bibi kuki ushobora guhereza umuntu nibyo ndi kwiga muri no minsi ugasigara kikubabaje ntabwo nshaka kuvuga some points kugira ngo mashito njya kuvuga ko nta point inzeho ariko hari igihe cyinshi nagiye mba disappointed kubera ko natanze ibintu nagombaga kugumana kandi kasigara n'undi ndi guilty nakiguhaye sinishimye ko nakiguhaye kandi deja no ikintu kibabaza umuntu uhaye icyo kintu nta nubwo abiconsider nuko yakuba bagitanze ubundi kuki ugomba gutanga ikintu mu mutima wawe kumva ko agomba kugiconsider none se mbona nyine gishaka ariko akenshi ibyo bintu biba bihenze cyangwa bari ikintu kiri useful ko kigo nagwereza ikintu cyanjye ntubifate serious ntubifate beza mece kintu kibwa mweso I have to go nkagikoresha nk'iminsi ningi and then ugasanga nibibazo ntabwo nshaka kubivuga byose kugira ngo ashitane ariko nicyo kibazo gihari noneho ngiye biza kurangira nabaye consumed cyane friendship kundi muntu ari free ari enjoyinga and then ku buryo n'akantu gato kabahita numva nyine umubabaro wose nagize haba disappointed cyane nkavuga how na twatuntu twose tutatugaruka ni gute nyanda abantu bashwana akavuga ngo nuko namugize gutya nuko nagize umva nitabivuga umutima wawe ukabigumana ngewe niba umutima wanjye uri free kuba nagukintu ntabwo nyigwaye kubera ko nshobora kubigwa kubera ubushuti dufitanye n'uburyo nkubaha ariko ntabwo ari ibintu nkindaho kuko ndamutse nanakubwira biramutse biri bumvune biroroshye cyane ko nakubwira Belize ushaka ingofero mbibona neza kwikenerwa umva mubwire ntabwo nayigwa just like that ukanda hari n'umuntu yansisa none se uyimpaye wabiki
ntago ntuje ninye guha umutima wanjye ntabwo uri rero njye kibazo ndavuga ati genda uyifate neza sibyo please uyigire neza uzayigarurira bikarangira wenda unanira ifashe nabi cyangwa ya ni gutyo ngibyo cyane cyane iyo ufite feeling yuko uzaba umuntu ikintu cyawe ntagifate neza kandi ubundi urebye utwo tuntu nitwo twahora bikubwira ko sha rero pisine rero ukuntu tubanye bitewe n'uko ari umupolisi dufite boundaries nini byata nimba ibintu ari business ni business nimba nyine wigs ari za business nimba nyishaka ndayigura kandi ntabwo bimbabaje barumva nyine nimba kwaka discount kangana gutyo muri kwabona ariko ngiye ka discount yakora iguze anjye ngiye mvuga ati kuki mushiti yanjye ariwe ngomba gwa discount ahubwo kuki we atarenzaho ngo asupportinga yaso yanjye iki kintu mbabwikindi kindi nibutse mukanya murabizi ko muri abantu bafite ama businesses umuntu inshuti yawe nigikugurira inshuti yawe nishaka umukiriya wawe kandi ugasanga n'ubundi ibintu ufite n'umuzabikenera ako bisi ndabyumva kuri point imwe nose nzagura ikintu kugira ngo supporting kitari worth amafaranga uri kunca cyangwa se kidafite quality nziza no niburi inshuti yanjye kuki udashaka kubona wig yanjye nkakuga beni iyo nabona yakubera ukabona kitambera mpereza review kuko ntabwo umukiriya azayiyima biragoye ko umukiriya azanyandikira ngambwire ngo wig hasi hari ukuntu hatameze neza ariko we nk'inshuti yanjye ushaka kuyireba ukanayinyereka ukambwira shamva mubwira hano warabeshye ntabwo ikuye amafaranga kandi kuko ikintu umbwije ukuri niba nkwisira kuri inshuti yanjye nzagenda nkikosore ariko ibyo nk'inshuti niyo ikikwereka ko turyabyanye ntawe ubibwira undi umuntu aba afite inshuti yanjye icuruza ibintu bya feke ntubimubwire ntumugurire byose bikabaho ngo akajya umubwira ati abakiriya barazese nta kintu kimwe wigeze ubikora cyangwa ukamera nk'udahari yapfa cyangwa se yaba umusitari ni bibiri apfuye urabipositinga abaye umusitari tubishuti turaziranye hari inshuti ugira usanga ari inshuti yawe mu gihe ababaye mu gihe cy'ibyishimo ari inshuti y'umuntu w'umusitari cyangwa y'umuntu w'umukire cyangwa y'umuntu ufite ukundi kuntu uziko nanjye baba inshuti nari apparently niko n'abashuti nyigira benshi ariko bahura bize abo bantu babaho ugasanga ntajya kwikoza mu buzima ahora ari ubuzima buri fancy mbona yasohotse ariko by the time ari down cyangwa se ari broke aseza kuri wowe noneho gukomeza maintaining ubwo buzima sha gukomeza nyiri ukavuga ati nyine nta kundi why hariho toxic friendship nazo ziriyo kandi izo nazo tugomba kuziba umuntu ubundi isi hacyo nize kandi I hope yuko nzabona inshuti nizo kandi nzazibona if umuntu ashaka friendship yanyu nimba nta business mwaganira hari umuntu mutabona ibintu biri amafaranga ariko akaba ari umuntu ukungura ibintu byiza ugufasha gutekereza ibintu biri imbere ugufasha kuko ibintu bigaragara nyine kuryo umwatsinda umwanya wawe ukumva ari ikintu wawukoresheje ukabona friendship ni kwicara mukavuga ibintu bidafite hirya no hino mukavuga ku bantu mukavugana abandi bana ba secrets abandi bantu iyo friendship ni y'abana muri secondary nabo bataratekereza neza muzive nta kintu bamaze niba ufite n'inshuti imeze gutyo nta kintu imaze yibagirwa ukuntu bigenza yibagirwe pe ko akenshi dufite abantu benshi tutakari inshuti kandi atari kandi rega n'ubundi ngiye nsigaye nigisha ubuzima bwanjye ko nta nshuti mfite niyo nta wa muntu wo kuvuga ngo abo bya bintu byahatari oya njyewe ahubwo ikintu nzi ni uko nshobora kugira inshuti nyinshi ariko zose nkamenya aho zihagaze nkamenya ko hari umuntu twaganira business ariko empathy imwe no kuba namenya ngo ndarwaye azansanga ansure ntabimuziho ariko ateye ntabwo umuntu ari umwana mubi afite ibitekerezo byiza nta empathy agira si n'inshuti ngewe rero kuri njye umuntu muziranye oya ngenzi kumufata nk'inshuti kubera ko nshobora kumusanga nahombye kuko nahombye ntabwo abantu bose mbibwira ngo nahombye ntanaba namubwisa ukuri y'uburyo nahombye
kandi akanyumva akaba yananyicaza akambwira ngo dore aho bipfira dore n'icyo twakora akaba atakora no mu mufuka nka mena 5 ako kaba yakubwira ariko akamwa ngo twakora iki kandi ndahari anytime kuba nakugira inama n'ibiki ariko akaba atari na empathy niyo namusanga ndi kurira gute ashobora kumbwira sha poli ubuzima bugakomeza hakaba ubundi ugira impuhwe menya nitetesha pisi ushobora kuba nitetesha njye mbashaka inshuti ibihe byose yes anzanira indabo iza kundeba we go out we talk we sharing niyo mpamvu birangira mbabaye kubera ko urumva umuntu mwagiranye muri ibyo bintu byose n'ushobora kwemera kagiye biragoye ngewe ibintu byose ko biragoye kubisanga mu muntu umwe so bishakira abantu batandukanye yego mfite umuntu yego no kuva kera nisanga mfite inshuti dusohokana n'izindi dusengana ngiye kubigerageza nuko iyo nashakira ibintu byose mu muntu umwe abantu bafata nka urinjyaje iyo bose babwiza ukuri niko nteye nge ugomba kumva ko ntabwo ngira impuhwe wenda kuri iyo part kuri business ngira ide nziza akintu byo kumva ngo nsanzurira nanjye ndagufasha kurira ntawe ntabizi ntanakubwira sha sorry ntabwo nzi kurira nka nigendera umva ukanyita ngo block gute ndira nturire ari undi muntu rero ugufasha kurira mukamwese mwana akajya kukuvugasha akajya kubivuga wowe umujugunye muri trash oya umuntu wagufasha kurira ariko ukaba ubizi neza ko n'uri mu kibazo gisaba kuba serious no guhaguruka no gufunga vuba ikindi kintu atazi ikindi kintu hari abandi ba friend ufite badafite umumaro bakora bakubwira sorry like babantu wa muntu nta kintu agufashije nta namakugiriye nta mafaranga aguhaye nta kintu na kimwe ari ngo kukubwira sorry na congratulations mu gihe cyiza nyine ukabona friendship ni wa muntu uhora kubwira ko ibintu bye bya especially abantu bahora kubwira ko ibintu bye byanze atameze neza ukamusanga mu mara y'igihe cy'imyaka 5 ariko akenshi ahora struggling wamureka muri struggle ukamureka burundu oya mwajya muhura gake na gake ni ikibazo kubana n'umuntu utimproving umuntu yaba hamariye oyo ntago ari noneho the more hari abashuti bawe ubizi neza ko nawe bahora struggling nta muri byagenze neza ariko akenshi naje gusanga hari abantu bakunda kuba victim n'ubundi agahora n'undi mu buzima kubwire yuko bitari kugenda neza wamase byagenze gutesha umunsi no byanze kurenza ese byagenze umva essence yiyegere ibiciro kandi ntabwo afite n'imodoka nagatwara just ya essence kibaye essence byagenze gute sha umva mubazi kuri moto zitumere nabi so umotari abayizo nshuti zihora muri bihe bibi yewe ariko ugasanga ntago ari ku buzima bwe reka twese buri munsi umuntu ahura na challenge ariko niba wemeye challenge niyo wemeye kuyifilinga ukayigumamo urakomeza n'undi ubona ibintu bibi ugomba kuba positive mu buryo bwawe n'ikindi ngiye mbona nanone abantu bavanga ubucuti nacyo ni attachment uburyo ngewe numva uburyo numva ko abantu bakowanyanze kubera ko mumaze ibyumweru 2 mutabonana mutavugana akumva ko mwanzi ako pisi nanjye sinumva ukuntu umuntu aba n'inshuti kumara nk'ukwezi kuvugira people struggle people have sundi ko kimashaka ahubwo wowe ni buri inshuti yanjye wowe inshuti yanjye niba unyizera kuki wowe utafata telefone basi nk'episi bite tunavuga gusa basi data ni ibintu biri seriye tuvugana bite amakuru ibintu bisanzwe nyine dukacinga niba nodukunda attention wo mushaka umuntu guhamagara kwandikira kugira kujya none nutanyandikirwa muri gitamvugisha umenye kugenda kwa kundi kuri chat ugenda umanuka hasi no mu mutima wanjye genda barabara ngewe rero ukuntu naje gusanga no guhora umuntu avugana n'undi atari yo friend ajye numva yes hari n'igihe njyemo nabiri toxic kuko cyane kuko mubura n'ibintu mu sharinga mugategeka kuvuga bya bintu nyine bidafite umumaro iyo dependency ari gikabye hari gihe ubu nanoneho ubona ko n'umuntu umwanya mwinshi muvugana nta kintu cyiza no
hari ikintu kizima ariko sometimes hari igihe uhindura circle bitewe n'igihe n'iminsi wenda n'akazi muri gukora muri iyi minsi n'abantu mwegeranye usanga ariho mwatindanye ntabwo bivuze ko wanza. Do you feel jealous? Abashiti bawe connectinze n'abandi bantu bashaje. Hari igihe noneho uhura n'inshuti zawe zombi bakamenyana period ndambanga mwese bagakundana kukurusha. Ibyo ngibyo biri toxic mu buryo bumwe cyangwa ubundi share. Abo bantu icyo cyonyine bafite in common ni wowe. Oya rye bo bamenya nawe bakanira. Oya uhuje abantu babiri nziranye nawe nguhuje n'umufriend wanyu muramenyanye mu bashiti kundusha ko turi inshuti. Abo bantu ikintu cyonyine bafite in common ni wowe. Ibintu byose bizaba biri best kuri wowe. Hagiye bagenda bakamenyana wowe bakanakwibagirwa bo ubwabo bagahuza. Chérie ntago ngiye mbyumva akenshi birangira nabi nukuri akenshi nyine ubundi ikirazira kamabwire tips kirazira ni umuntu ari inshuti yawe ntuzamuze inshuti yawe never bose bajya bana bo ku ruhande rwawe kandi birafasha pisi nukuri abantu benshi babaye muri friendship. Hari ikindi kintu nk'ubu ngubu nkafite umutipe ukaba ufite umutipe w'inshuti yawe and then ukaza tukamenyana tukaza dating ari inshuti yanjye bisanzwe uzwi ibyo bintu n'ubundi bigira ikibazo cyane kuko urumva umukobwa we atinya kumva connection yafitanye n'umu best friend wiwe iri kwenda icika kubera ko haje muri relationship kubera dating bamereyeho kuki batahuriye hanze. I don't mind. Gusa akenshi ibyo nateraga black akenshi barashwana n'ukuri ukire story yo kudating wadikize umufriend w'inshuti yawe inshuti twajyana ntabwo ndi bavuge kugira ngo bamudatabije ariko sinzi yawe nabireba nyine n'abashuti bacu baraganira nyine twahuje cyane hari umuhungu nyine like n'ubwa mbere yabonye umuntu akaba crush hashize igihe so the guy turahuza urumva mutangiye mwicaye hariya mukagenda sinzi ukuntu bigenda mukisanga mwegeranye ibintu byose ari on point cyo kuza agafaransa kari kabi aya makanu ariko ibindi byose asa neza avuga neza ari umwana ubona nyine ari umwana mwiza twakundanye so birangira tutashye kandi twese tujya gufata moto nyine afite njyewe nawe twatashye basi ko tugiye nko kucana mu mujyi ibintu nk'ibyo mbese byari byacitse twamenyanye pe dutashye tugeze dusohotse nyine tugiye gufata moto the guy ashaka gukora pipi yo wagiye kwituma ku muhanda gusoba ngeze n'ikibi cyane n'abakarara narahindukiye ndeba inyuma ndihuta mbura moto ndihuta ugiye utamuseze narihuse ndashitse n'ahantu ndigitira kugira ngo basi naramenye ko tuziranye shambura moto wayumvaga kuri bize guhagarara urangira ukamurindira sha yahindukiye uraza bya bipangu biba ari ibiti n'ibirabo mbona yagiye atangiye gukuramo ubundi ngewe mbonye umuntu uri kwiherera ku muhanda niwe mena waye embarrassed ndamureba gutya mu maso ngo nkamurindira nkamureba ku byo nawe yumva afite isoni narihuse ndihuta nshakandi igitira ndahabura nyuma arimo ngenda inyuma nanjye nihuta ntabwo yize kutubona kwihuta ari muri pisine kandi iyo guhereje no chere nubwo ayisiga n'utuvuta ahita guhindukana ako kanya kaguhindukana oya nukubana n'ubu duhuye niga ntabwo muzi ntabwo muzi ibibazo bakira kiganiro ibyo bintu ni kuri biri ridiculous biteye ubwoba ewe turabivuze iby'inshuti ariko njye ntekereza conclusion nuko ufite inshuti donc ufite inshuti yawe ukabona ko nta kintu ikumariye
ariko udashaka kwitakaza aho nabimubwiye ukamubwira ngo tugirana nakarigiye nyine mbona hari ahantu bitatugeza twahindura kuko birashoboka hari room yo kwimprovinga kuko umuntu ndabizi ko hari abantu bitwararika akababera ikindi niba uri muri friendship ubona umuntu atari ku hari ukuntu muri bari muri friendship ariko ari uri gukora akazi kenshi ari uri kwitwararika ibintu byose nimba ubona uri gukora muri friendship wenyine vamo byihorere muri friendship niba ubona energy utanga atari uhabwa va muri friendship ko friendship zending up being toxic ngendemera ko mbere yuko uri gukomereka uri kugira ngo nashwaye n'abantu bangahe va muri relationship meze iyo wumva utari gufiringa the same energy as you given yihorere ngiye bedi nemera ko mbere yuko tubivamo nakubwiza ukuri nakubwira ukuntu byumva ngewe hari ibintu umuntu utabona n'undi kubivuga bitaye hariho umuntu ubona kubivuga atahinduka nyine ashobora kudahinduka ariko ukamureka abizi impamvu wamuretse abizi impamvu mutakihura you just run nge nabikubwira ukuntu ariko ukabyumva pe wenda naca amarenga ko nabivuga kuryo bibona kuko ntabwo nshaka kuzahura n'abandi nani ujye uvuga ko inshuti zawe zigusiga wasanga nanjye ariko kandi cyangwa ko hari ukuntu batagukunda ko ari ukuntu ugenda utakaza icyizere niba beze yarakuvuyeho ndakakuvaho ndakumva ko udakwiriye udashobotse udakwiye gukundwa ariko ngiye ko nakubwira ati rero ibintu turi gukora njye ndabona ntabwo bidufasha kandi ntekereza ko ngiye bibagiza nakwimprovinga ariko ntabwo biri kudufasha ikindi kintu iyo umuntu atari inshuti yawe ntabwo aba ari umwanzi wawe ushobora kuba umuntu usanzwe ikindi ntabwo abantu bose ugomba kubagira inshuti zawe hari abantu muziranye ukaba wamuhamagara ukamubaza ikintu umushuti wanjye nk'ubesti wanjye ufite besti none ako kantu kutu besties niko kabi ngo ufite besti abantu bose ni abesti why bla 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 abantu niyo birangira batubabaje mu buryo cyangwa ubundi kubera icyo ushaka gufata abantu bamwe ukabagira ikintu you never know kirenze njye ntekereza ko ari urwego rugira abantu aka besti ariko urwo rwego ni na communication n'uburyo muganira byihuta cyane ku buryo aramutse aguye mu kiba bivuga atari umuntu mumenye ni umunsi ubaye best friend atari umuntu mumara kimwe best friend akenshi bimaze kuba too much ibintu byo kumenyana n'umuntu iminsi ibiri aka besti ngo besti twin niba abantu bahora baharara ni ikibazo gikomeye umuntu aba best friend kubera ko yabikoreye nawe kandi wabikoreye guys turakunda cyane twaganira muri inshuti zacu ntabwo muri abantu tuziranye please mujye mutwandikira muri comment kandi musharing tumenyane byanyabyo musharing ibintu byacu tubaganiriza neza sha noneho mukurikire Belize nsangwa Belize kuri Instagram kuri Snapchat kuri Facebook and mujye mutwandikira tubibone ko muri inshuti zacu please rega tutwice twaganira ukuntu bire bintu tuba twabitekereje ko mutubabwira ibintu bikwiriye basi bifite akamaro bye